Abaturage mu mudugudu wa Kayumba uherereye mu kagari ka Musave mu murenge wa Bumbogo ho mu karere ka Gasabo baravuga ko bashimira ubuyobozi bwabafashije kubona amazi hafi yabo nyuma y'igihe bajya kuvoma ku mugezi uri mu gishanga aho bemeza ko byabagiraga ingaruka zitandukanye. Ubuyobozi bw'akagari ka Musave bwo busaba abaturage kwita kuri iri vomo bugashimira kandi mufatanya bikorwa ni Trivo wabafashije kwegereza amazi aba baturage. Ni igikorwa cyabaye kuri wa gatandatu tariki 25 z'ukwa 9 2021. Turi mu kagari ka Musave mudugudu wa Kayumba uherereye mu murenge wa Bumbogo ni mu karere ka Gasabo mu gihe wa Kigali. Abaturage bo muri aka kagari bahawe ivomo ryubatswe ku bufatanye bw'akagari ka Musave n'ubufatanya bikorwa ni Trivo ari rwo ruganda rukora imifuniko. Abaturage baragaragaza akajyamuneza nyuma yo kwegerezwa amazi meza. Mu kiganiro twagiranye barashimira ubuyobozi bw'igihugu bwabatekereje ubukabegereza amazi aho bavuga ko bagorwaga cyane no kujya kuvoma kure yabo. Nitwa Habimana Franke. Cyo nabivugaho nuko byadushimishije. Ubu ntabwo tuzasubira kuvoma amazi mabi twabonye amazi meza. Aya mazi rwose turayishimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Byajyaga bingora ko hari igihe navaga nko mu kazi ugasanga ngiye kuvoma nijoro kandi nkavoma amazi mabi, ariko ahangaha amazi aratwegere kandi ni meza, kandi by'umwihariko tukanashimira n'ubuyobozi bwabafashije kuba bakora iyi mirimo. Nitwamuhawe n'Imana Josiane. Nyine nishimye cyane, najyaga njya kuvoma mu kabande bikangora, ariko ubu nyine amazi ari hafi yo mu rugo nta kibazo, isaha n'isaha najya nza kuvoma. Hari ingaruka byigeze bikugiraho kuba waravomaga kure? Nyine byaramvunaga cyane, nkaba numva nta najya, ariko bikaba ngombwa ko njyayo, ariko ubu nta kibazo, nyine nzajya mvoma amazi yegereye mu rugo nta kibazo. Ndavuga ari ibyishimo cyane kuri njyewe n'abaturage ba hano mudugudu wa Kayumba. Ibyishimo cyane twajya tuvoma amazi hariya mu kabande y'ibiziba y'umwanda cyane atari meza. Ntabwo muri rusange rero twari dufite twese twavomaga epfiriya mu gishanga, naho hari isoko itari nziza, amazi atatunganyije, ariko ubu igihari ni uko ni Trivo ibyo byose yabikemuye. Noneho yanayatwegereje, aha ngaha ni hafi y'abantu bose. Epfiriya hari kure, ni mu manga hazamuka, ariko ubu amazi aratwegereye, uzayakenera wese azayasanga hano. Ndetse dufite gahunda y'uko tujye no kongeraho izindi robine, tukajya robine nk'eshanu. Murumva hari haraterera, aha ni mu rugo, ni ukujya mu rugo kuva mu kazi, ugafata injerekani ukaza ugafata amazi hano, ugasubira mu rugo bitagutindije. Nkanjye rero nk'ubu ngubu ndi umusiribateri nk'iyo nakoreye ahantu kure, binsaba kugira ngo njye kuvoma hariya bwije. Urumva kuva ku kazi unaniwe ugasubira hariya ukazi, ni ikibazo gikomeye. Aya mazi ari ahantu heza ku muhanda, buri muntu wese azajya aza avome nta kibazo afite. Nitwa niyo gushimwa kwine. Ndagira ngo tubwire, turabona uvuye kuvoma, iki gikorwa cyo guhabwa amazi wacyakiriye ute? Igikorwa cyo guhabwa amazi nacyakiriye neza, kandi n'abandi baturage bagenzi banjye nabo babyakiriye neza. Ahantu twavomaga ahantu kure cyane, twajyagaho nyine bitugoye. None rero badufashije batuzanira amazi hafi, none ubu ngubu twishimye. None mwishimye. Nitwa Irakoze Negrita. Ndabashimira cyane kubera ko batwegereje amazi, twajyaga kuvomera iriya epfo, ariko batwegereje amazi. Murakoze. Nitwa Uwimweri Liliane. Ndashimira Leta y'u Rwanda yatuzaniye amazi kubera aturohoye hari Rwakarimba kuri kariya gasozi. Njye nabyukaga nkajya Rwakarimba nkabona kwiga. Umuyobozi w'akagari ka Musave Gatsinzi Jean Claude avuga ko icyo ari igikorwa cyagezweho ku bufatanye na Nitrivo uruganda rukora imifuniko. Ashimira uyu mufatanyabikorwa, gasaba abaturage kwita kuri iri vomo. Igikorwa tukivaho nk'igisubizo igisubizo nk'abaturage magare tukivugaho nk'igisubizo gikomeye cyane. Urabona ko ahangaha isoko yari yarangiritse, isoko yarangiritse, n'abaturage bavomaga amazi yo hasi, kandi ari isoko
hanyuma ugasanga abaturage baravanga kubwo amahirwe twabonye umufatanya bikorwa ifite urugana rugana rwa Trivo. So tuzo kugira amahirwe ko adufasha kudutunganyiriza isoko hanyuma ajyana no ku ruganda rwe biba ngombwa ko atubwira ko abonye ko abaturage bacu bonye amazi mazima baravuga ati ngo kubegereza amazi bana hano hari robine hari kigega ruguru hari gifite metero kibe 500 wabonye ko umwana muto cyangwa umuntu ukuze kuva hejuru yaza ahangaha bisaba iki bisaba izindi mbaraga so yateganyije ahantu habiri kiriya kigega kegereye abaturage ndetse n'ahantu ku isoko kigega ashobora kugira ikibazo ariko cyagiye ikibazo bakaba baza hano ku isoko ariko kiriya kigega nako kiri mu baturage kiri hagati so kinadufasha neza ko iyo bari hano biratugoye cyane nako ari mu mubandi so n'umutekano w'abana batoya wasaga amazi yaravuye ayo hasi na isoko bivana so nk'umufatanya bikorwa yo twabugiye igisubizo ubutumwa nagiye n'abaturage bakagari ka Musave ndetse kagari ka Kibenga mu murenge wa Ndera usanga ariyo bakoresha aya mazi ubutumwa naba ni ukubungabunga ngaya mazi ibikorwa remezo babona cyane cyane nk'umufatanya bikorwa dufite wagize amahirwe atunganya isoko yari yarangiritse byari ikibazo gikomeye so tubonye igisubizo cy'umufatanya bikorwa adukoreye amazi mazi meza nasaba abaturage bagari ka Musave ndetse n'abaturage bacu mu gari ka Kibenga hano mu murenge wa Ndera ko bafata neza y'amazi nk'igisubizo cyabo cyane ko nabo ubwabo bagashishikariza abana babo kujya bafata neza ibikorwa remezo n'uhaciye wese umuturage ubonye ko ashyiraho n'ijisho atari uko ari umuzamu gusa ahubwo ibikorwa byacu byabo bikabera nk'igisubizo cyane ko turi mu gihe cya Covid aya mazi yo yagiye kudufasha no mu isuku n'isukura nasabaga n'abaturage batuye mu kagari ka Musave cyane cyane umudugudu wa Kayumba ndetse na Kibenga umudugudu wa Runyonza ko bafata aya mazi nk'igisubizo kije cyawo n'abasabaga rero nk'abaturage batuye hano ko ari ikigega kiri haruguru ari izi robine bazirinda nk'igisubizo cyawo kizatuma ubuzima bwabo bugenda neza. Umuyobozi munini Trivo Olivier Mbera avuga ko biteguye gukomeza gukorana neza n'ubuyobozi kandi kubufatanye akizeza abaturage ko bazakora ibindi bikorwa bigamije kubateza imbere. Nitwa Olivier Mbera ndi umuyobozi managing director wa Trivo. Ubundi ni Trivo musanzwe mukora iki? Ni Trivo ni uruganda nyarwanda rukora imifuniko yifashishwa mu gupfundikira amacupa ajyamo ibinyobwa bitandukanye. Niki cyabateye gutekereza guha amazi bano baturage? Ikintu cyabiduteye tugira icyo bita corporate social responsibility ibikorwa tugenera ahantu dutuye. Iki ni igikorwa cya mbere dukoze cyo gutanga amazi twanabisabwe n'ubuyobozi tunabifatanya n'ubuyobozi ariko tuzagira n'ibindi bikorwa byinshi tuzajya dukora mu gihe kiri imbere. So abaturage ba hano ntabwo bagiraga ahantu bavoma bavomaga mu gishanga ngira ngo mwahabonye ariko ubu ngubu bagiye kujya bavoma amazi meza natwe nka kampani n'ikintu twishimiye. Ni turivuga ko iki gikorwa cyo kwegereza aba baturage amazi cyatwaye amafaranga asaga miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda.